Hari umusozi umaze iminsi ku buzima bwawe, hari imisozi ikugoshye. Urareba imbere ukabona ni imisozi, ukareba inyuma ni imisozi, iburyo n'ibumoso uragoswe. Ariko muri uyu mwanya tugiye gusenga Imana. Amasengesho ajya yimura imisozi ikimuka itabimenye, mu izina rya Yesu. Umaze iminsi mu bigeragezo, umaze iminsi mu birwayi, urareba hirya no hino ukabura uwagutabara. Intambara zibaye nyinshi ku buzima bwawe. Lesi de bone takile minifa zole de bo etano kele filisiri de bone tankone meneva adokini sinibani tasava enefata kelesire beretarne mene gare tari sinimo. Imana ibasha kwimura iyo misozi, Imana ibasha gukuraho ubwo burwayi, Imana ibasha gukuraho ibyo bigeragezo, uwo mutwaro wikoreye kandi ukuremereye, Uwiteka yawugukuraho. Imana ni Imana ishoboye byose, ni Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, ni Imana ikinga ntagira ukingura, kandi niyo ikinguye ntagira ukinga. Yitwa Rugira, yitwa Rurema, yitwa Rubasha, ni El Shaddai, ni Jehova Jireh, ni Dieu Tout-Puissant, Dieu Omnipotent, Dieu Omniprésent. Yitwa Uwiteka, Imana ihoraho, ya Mana lesite kole bonefance ibasha gutandukanya inyanja, ya Mana igusha imvura, ya Mana igusha alasite debo evolance, ikavusha izuba mu kirere enepato kene vine sinemo. Ibyo rero bimaze iminsi bikurwanya, onefata kide biniva. Uwiteka bifasheho ijambo, Uwiteka bifasheho ijambo mu izina rya Yesu. Imana ije kukurwanirira mu izina rya Yesu. Ng'Abayisiraheli bageze ku Nyanja Itukura, bareba Farawo bakurikiye n'amagare n'amafarashi, maze baritotomba bifuza ibyo muri Egiputa. Mose ahamagara Imana, aramira ijuru. Imana iramubaza ngo: "Mose, ni igiki gitumye lesitado kene pante kene zive? Ni iki gitumye unakira ano keresiri?" Uwiteka aramubwira ngo: "Mose we, bwira Abayisiraheli bakomeze urugendo, bwira Abayisiraheli bagende, kandi nibatuze bahagarare bareba agakiza Uwiteka ari bubazanire uwo munsi." Ngo maze ngo Imana ibwira Mose ngo: "N'icyo mfite mu ntoki?" Mose abwira Uwiteka ngo: "Mfite inkoni." Imana iramubwira ngo: "Mose, fata iyo nkoni yawe uyirambike ku nyanja." Ngo maze Mose akirambika inkoni ku nyanja, inyanja icikamo kabiri, Abayisiraheli barambuka. Ngo maze bakigera hakurya, uwa nyuma agishinguramo ibirenge, ni nako uwa mbere yari ageze mu ruzi mo hagati. Ngo maze bose bamaze kugeramo hagati, hasigaye umwe wo kubara inkuru. Maze Imana ibwira Mose ngo: "Ngera urambike inkoni hejuru y'amazi." Ngo maze Mose arambike inkoni hejuru y'amazi, amazi yongera gufatana. Ngo maze Miriyamu na Aroni bararirimba, bararirimba: "Imana ishimwe!" Ngo Farawo n'ingabo n'amagare byose Uwiteka birimburiye mu nyanja. Turashimira Imana ishobora byose. Hari Farawo wari ukuri inyuma, hari amagare yaragukurikiye, ariko Uwiteka byose abiroshye mu nyanja. Lesitado kene pandoni miniva. Niko Uwiteka avuganye nawe, Uwiteka avuganye nawe. We gutinya, we kugira ubwoba, humura. Ntacyo uzaba. Uwiteka akubereye maso, Uwiteka akubereye umurinzi, Uwiteka akubereye umutabazi, Uwiteka akubereye umuvugizi, Uwiteka arakuburaniye, Uwiteka akubereye muganga. Ibyo bigutera ubwoba, ibyo biguhangayikishije, ibyo bituma udasinzira, ibyo kubuza ibitotsi, mu izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rifite ubutware, izina rifite imbaraga, izina rifite ubushobozi, turarihamagaye. Enepo de konesenemanta, Imana Nyiringabo, Imana umurengezi w'abantu, Imana ise w'imfubyi, Imana umugabo w'abapfakazi, iyo niyo ikurengeye, iyo niyo igutabaye. Wabuze urubyaro, ariko reka ngubwire uko Uwiteka avuganye nawe ngo siko bizaba kuba mutegereje. Ntabwo bazakorwa n'isoni, keretse abazava mu isezerano nta mpamvu. Enetado kenefo ibashano kinete korevorasire. Itegeka kutwita ni nayo itegeka kubyara, itegeka kushaka ni nayo itegeka kutwita, itegeka kubyara ni nayo itegeka kurera kandi ugakuza. Yatumye wiga niyo izaguhesha akazi. Lele bone take lesi ni nini dar ele konte mone vo etano kene siribo lancement anovar edekine mani sale volatare enekere dinimo. Aho uherereye hose, lile bone fale kele sile hine kene na monitase, izera Uwiteka. Lile pante kele mine volance edesano kene fa. Ikibazo waba ufite icyo ari cyo cyose, lele si etado kene mara kala siri bini mini fo, Uwiteka arabishoboye. Enepa hano kene siri bane nare, nta jambo na rimwe bakuvuzeho. Enefanto kere sini minivo, Uwiteka atagiruta atakuraho. Inakore enefonse enekare pantoke nemene dekole sile evele pere kele mele dini mini save tan kokene mene fo salabon salakole po enekaf esetapo kene mini vala kalabo namana tanakas evalante enekale wi namone fo atakala sini bini para sara vore dene enekale bone kele sita setepone kene vene dala sini mone tekanse enevante enekire. Ijuru riragutabaye, ijuru rirakurengeye, ijuru rirakuvugiye. Yewe usuza umutima, yewe umaze igihe ubabaye, umaze igihe uri mu gahinda, umaze igihe uri kubura uko wabigenza, ariko nefa umva uko Uwiteka avuganye nawe ngo kuba gusuza umutima k'umukene, kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, Uwiteka arahagurutse, aje gushyira mu mahoro wowe bamaze iminsi bacurira inkoni. Niko Uwiteka avuganye nawe. Haravuze ngo mwizere, haravuze ngo mwiringire, haravuze ngo nubwo uri kubona bimeze gutyo, ariko Uwiteka ari kumwe nawe. Uwiteka aguhaye ubutsinzi, Uwiteka aguhaye kunesha, Uwiteka arakuvugiye, Uwiteka arakuburaniye, Uwiteka arakurengeye. Mu cyimbo cyo guseba, Uwiteka akugiriye neza. Niko Uwiteka avuganye nawe. Harambwiye ngo nkubwire ngo humura, harambwiye ngo nkubwire ngo ntacyo uzaba, harambwiye ngo nkubwire ngo Uwiteka akubereye maso, ngo ibyo biguteye ubwoba ntacyo bizagutwara. Lele boke etano mene foranse edekine mene faradine mone sare. Uwiteka avuganye nawe ati uku kwezi nemene fodekare, Uwiteka arakurengeye. Etado kine mene feresire. Uwiteka avuganye nawe ati alamone potaka n'amanosevi, uku mwaka ntabwo uzarangira. Edekine foresire dare. Uwiteka adasohoje ibyo yavuganye nawe. Lalasita konemo, Uwiteka akugiriye neza. Anomene folatari. Uwiteka aragukunda. Setabokine volansire, ni uko Uwiteka avuganye nawe ku kantu. Umwizere, umwiringire. Shalom, shalom.